ubukene buzabutuma umuntu ahemuka. Ubukene murabuze. Yes. Igeze kubana mu ngambi umwana atera kabumba. Mama atetse ibishimbo mu iheme ndane. Abana bakinigisha na hanze. Akubita itire akabumba. Yes. Fata mugenzi wo mu kiganza. Mubwire ngo amateka yo kutagera kure turayirukanye mu izina rya Yesu. Wongera ubimubwire neza. Utamateka yo kutagera kure turayirukanye. Ibi ni 5,000 by'amanyakenya. Kubibyemo kubera ikintu uvuze. Pasteri. Urasa ngaho umpaye Kongo. Kuko ubwenge umpaye. Mbwiye Imani ndamubwira ngo ejo hashize. Nibwo nazambwira ndutira ndamubwira ngo ngiye kugura imodoka. Ubukana buzabutuma wita murumuna wawe ngo grand frère. Kubera amafaranga afite. Kubera ifaranga afite. Kandi ari kimwe. Ari kinzoga cyase. Hallelujah! Bora tuzo. Kida fite Yesu. Igihungu cy'igisinzi. Kubera ko afite kadi ya ATM yo kuretira. Akakumanipira. Kaguko. Akazamera nk'ikarita kaza yuburi yashaka. Agatawaza kopa akubura cheusi. Kubera ifaranga. Mwebwe muze kugenzura abantu baririmbye. Aba baririmbye imwe mu bagenzure. Mukanya nibo bari hanze hari. Mukanya nibo bari ku matelefoni. Mukanya byaba atari wowe ari kugenda ugenzura abandi nyuma. Reka mbabwira kangaka. Mwebwe hari ibintu nababonyemo. Muraramya neza. Muraririmba neza. Murasirimba neza. Ariko nago mujya musenga. Nitwa Pastor Mugabo Innocent. Nuye Uganda. Navukiye Uganda. Nkurira Uganda. N'ababyeyi banjye niho nabasanze. Amen. Kimenyesha ni igihugu cyacu. Amen. Haleluya. Haleluya. Chokora naje guturaho rimwe gace mu gihugu cy'u Rwanda. Nari nyuri umwana muto ndi mu ishuri mbona abantu barambuka. Cyo gihe u Rwanda rwari rukiri rwiza n'ubu ni rwiza. Ariko icyo gihe u Rwanda rwari rwiza rwo kuragira inka. Ari umwana ukunda inka cyane. Noneho mbonye abantu bimura inka bajya mu Rwanda. Mfata muzo twari dufite ndobanuramo igice kimwe ndagitwara kidafite inyana. Njya kuragira ubwatsi hakurya. Icyo gihe narigaga kwiga ndabireka njya kuragira ubwatsi hakurya. Amen. Haleluya. Abantu baragiye murabyumva. Duhereze Imana amashyi. Noneho ngezeyo iwacu baranegereza ndabura. Baravuga uyu mwana yagiye hehe. Bamenya yuko nambutse nabambutse. Ndangije bankurikiza inyana zazo zisangayo. Amen. Haleluya. Icyo gihe ubwatsi bushize ndagaruka ndataha. Subira mu gihugu cyacu. Niwe aho nahereye nago nongeye kuvamo. Cyokora hakurya abavandimwe banje ariko iwacu naho ngaho. Mani imbazwe cyane. Haleluya. Iyo turi ngaha tuba tuvugana nabo hakurya hariya. N'ubu mu telefone yanjye harimo simukadi y'ina y'iwacu Uganda hakabamo n'iy'i Rwanda. Netiwaka ziragendana. Amen. Ubwo rero niba ufite umuvandimwe wawe nidusozuze ku muntu maho nacyo ndamugusuhuritse. Amen. Buriya Pastor Joshua na Prince nibagaruka tuzajya kunywa icyayi Nyagatare.
tuzambuka dutya tujye kunywa icyayi Nyagatare tugaruke. Imana y'umwijiri bayereza umugisha. Aho rero niho nuye narahashakiye mfite umugore umwe n'abana batatu, abakobwa babiri n'umuhungu umwe. Mu muryango w'iwacu mvukana n'abakobwa batatu nkaba umuhungu umwe. Amen. Haleluya. Cyokora njye ndenda kubihindura, ntabwo nenda kuzabyara umuhungu umwe, ndenda kuzabyara benshi. Mani impazwe cyane, ndenda kuzabyara benshi. Mani ishimwe, mfite umugore mwiza. Yego. Dukomere Imana amashyi cyane mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Mu gihugu cy'iwacu utavuga umugore wawe buryo ntabwo umugabo. Kandi twe niba ufite umugore mubi turabikubwira, ntabwo tubitinye. Turabwira ngo umugore wawe ni mubi. Ndimo ndasoza. Haleluya. Ndimo ndasoza, nashatse kugira ngo mbasezereho. Haleluya. Twaganiriye ijambo ry'Imana, nashatse kugira ngo mbasezereho gusa mu gitondo kuko ndataha. Amen. Haleluya. Iwacu ufite umugore mubi barabikubwira, wagira umugore uhorose bakabikubwira. Nanone baje na unanutse. Umugore unanutse, nanone baje na sinzi ukuntu mwabigenza. Hari abagabo batakongera gutaha amakwe y'abandi. Pastor Press arabizi. Mani imbazwe cyane. Haleluya. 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 Nahoze mvuga ngo muka pastor azazi wacu mbwire madamu amukenyeze igitambi gikoye. Azazi wacu azamuduhe nk'icyumweru. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Aho rero niho nakuriye, niho nuye. Ndatekereza yuko iyo umuntu atuye ahantu iyo myaka yose akakurira, hari ubundi buzima aba hafitiye. Amen. Haleluya. Nkora ivugabutumwa hirya no hino nkataha. Amen. Rero nakunze abantu binaha cyane, narabakunze. Imana ishimwe cyane. Naje kugira ikibazo. Naje nateguye amafaranga, sinjya nkunda kugenda nafite isene, ariko nshyitse ku mupaka bazimaraho nyine. Nawe urabyumva, bariya abantu nambabazi bajya bagira. Imana ishimwe cyane. Ariko ninjya kugaruka noneho ngire ngo nzaza nabyiteguye. Amen. Haleluya. Nahoze ntekereza ikintu nzakora kuri urusengero, ariko ngiye gutaha nzavugana nawe muri ibi bintu mwakoze, nanjye zagira icyo shyiraho. Haleluya. Haleluya. Hari ibintu natinye, Pastor Joshua arabizi, hagati yanjye nawe na Prince biba bitarakemuka neza. Ariko nibimara gukemuka neza, mbere yuko bikemuka hari bice nzakora, hanyuma ibyinshi nkazabikora nyuma. Amen. Haleluya. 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 Ndaza gusaba Pastor Prince azanzanire umukozi w'Imana. Namukunze. Naza uzamunyoherereze, azasanga naramuteguriye kado nziza kandi zakunezeza. Zakunezeza cyane. Haleluya. Hanyuma uriya mucuranzi ndenda kumuha ku isenezi wacu. Beye. Nenda kuguha ku isenezi wacu. Hanyuma haleluya. Ubwo ni uburyo bwo gutanga, sinjya ngenda natanze. Iyo ngeze mu rusengero urwo ari rwo rwose ngomba kuvamo nanze, kuko gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa. Amen.
Hallelujah. Ndashimira Pastor Nezeria Joshua kutwakira batwakiriye neza turarara neza ibintu byose bimeze neza. Amen. Ndaza kuvugura uri miyenda rubananire ariko namwe iriya mujya munsi wacu natwe yakagira ibituyobera. Murabizi indimi zose zijya zigenda zinanirana ariko ibyari byo byose n'urunyarwanda rurasa. Amen. Rero tumeze neza hari haruguraho turara kandi nacyo tubaye Mani shimwe cyane. Nakabazo twari dufite twaje kukamenyera twaragakemuye. Eh twaje kukamenyera kaya mata namwe mwabyumvise. Twaje kukamenyera twari tutarakamenyera ariko uyu munsi twakamenyereye. Turanywaho. Hallelujah. Hallelujah. Tonya tuzamura ibiganza dupepera Imana yacu. Muri beza tuzamure ku biganza byacu byaba byiza. Hallelujah! Hallelujah! Urabona mata mu bushashe yari yabanje kundushya. Ariko nabonye nta kibazo turanywa nacyo bitwaye. Turanywa nacyo bitwaye. Mani shimwe cyane. Hallelujah. Hallelujah. Rero turashima Imana yabanye natwe kuva dukandagiye kuri uyu musozi mpaka uyu munsi dusoza dufata gahunda zo gutaha ejo. Tubizi neza yuko tuzagaruka kandi Imana izabikora tugaruke kuri uyu musozi tubane nawe. Ndashimira Pastor Prince. Reka haguruke tumukomere amashyi mu by'ukuri. Muje na pastor twahuriye Kampala kwa pastor hanyuma numva ndamukunze niyemeza buryo ki nzabana nawe mwakiri wacu mukorera igiterane kinini cyane cyari kirimo abantu benshi cyane n'uyu munsi kiracyavuga iwacu cyari kirimo abantu benshi cyane kuko dufite urusengero ruturunguru rwari rwuzuye cyane dukora igiterane kuvana ku wa kabiri dushitsa ku cyumweru iwacu turabikora abantu bagahera mu gitondo bicaye kugeza nimugoroba. Amen. Hallelujah. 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 Ubundi nje iyo nkunze umuntu nago nirinda kugira ngo mbanze mikino. Iyo nkunze umuntu nirinda kugira ngo mbanze mikino ahubwo jye w'icyo nkora nyimubanzamo kare kugira ngo najya kukishyiramo mbe namaze kumubibamo imbuto y'urukundo. Amen. Hallelujah. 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 Niyo mpamvu nabonye pastor nabonye umukozi w'Imana nkavuga ngo mbere yuko menye iwabo reka jye wabanza menye iwacu. Sinjya nkunda kugendana n'umuntu cyane tutaziranye ni bibi buryo. Imana ishimwe cyane. Ushobora kugenda n'umujura wowe utagize ute utabizi ariko iyo wamaze kugerayo umenya uwo muntu kandi ukamenya n'uko ateye. Ndabishimira Imana rero yuko uyu munsi tugenda natuziranye uko turi batatu turagenda natuziranye nta n'umwe uhisha undi nta n'umwe ubeshya undi. Amen. Nawe uzabigerageze kugendana n'umuntu wamaze kumumenya. Haleluya. Ubwo rero nuziriya uzagerageze kumenya iwacu. Amen. Ahari yenda utavuga ngo ibyo ari byo byose uriya mugabo ukwasa nagarika iwabo hasa. Hari igihe umuntu aba asa neza ariko iwabo ari habi. Mani shimwe cyane. Hari igihe ushobora kugaragara neza imbere y'abantu ukagaragara neza ariko iwanyu ari habi. Ushobora kugaragara imbere y'abantu useka ariko iwawe utajya useka. Umugore wawe yararize abana bawe batanezerwa ariko wagaragara imbere y'abantu ibitwenge kunezerwa kwishimira abandi wagera mu rugo rwawe umugore wawe akavuga ngo ikibazo kiraje. Wakwinjira mu rugo ibintu byose bigahunga. Ariko wabura ahangaha induru ikaba induru ibitwenge bikaba ibitwenge ariko hirya iyi ngiyi hari abatakigira umusatsi ku mutwe kubera ibibazo.
ni byiza ugaragaza ukura hangaha no hirya hariya bari ku usa we gusa neza hangaha hirya hariya nguse nabi ukugaragara hangaha ibitwenge ufite hangaha n'inyuma hariya bari ko biguma bimeze no hirya hariya bari ko biguma bimeze n'inyuma hariya bari ko biguma bimeze reka gusa neza hangaha reka kugaragara haleluya nahoze mbabwira akantu kabi wacu iwacu bakubona ukusa bakagira bagashyiraho umutima wo kujya mu rugo rwawe ngo barebe uko uteye hari umugabo pasita aramuzi yaratubeshye pasita prince aramuzi yaratubeshye haleluya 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 ukugaragara ahangaha mu nzu y'imana ibi bitwenge ugaragaza muri aba bantu ibi bikorwa ugaragaza muri aba bantu n'ibigera iwawe bigaragareyo n'ibigera ku mugore wawe bigaragareyo n'ibigera ku bana bawe bigaragareyo n'ibigera ku musozi wawe bigaragareyo ahantu hose bareba uko usa ariko usa n'ahangaha imana ishimwe cyane iminota yanjye irarangiye irasa nk'aho ishizeyo ndenda ngo dusenge narababwiye ngo ikintu nkunda cyane nkunda abantu basenga amen reka mbabwire akangaka mwebwe hari ibintu nababonyemo muraramya neza muraririmba neza murasirimba neza ariko ntabwo mujya musenga ni gute abantu baba baramya ahangaha abandi buzuye umwuka wera wowe ukigira inyuma aho ngaho ukagira ngo ntabwo uri kumwe nabo njyewe mu ikanisa y'iwacu ku cyumweru nta muntu ushobora guturuka hirya ngo aze yicara intebe ziba zizinze ziri hirya hariya buri muntu wese winjiye mu ikanisa yinjirwamo no gusenga no kuramya twarangiza gusenga no kuramya no guhimbaza buri muntu wese agafata agatebe kakicara ntabwo twagushyiriyeho intebe ngo uze wicare icara umaze guca gusoza ibibazo byakuzanye ndimo ndasoza ndimo ndataha tuzamureho ku biganza niba ubifite tuzamureho ku biganza niba ubifite inyuma aho ngaho twongere dukomere imana amashyi menshi cyane mu izina rye mwebwe muze kugenzura bano baririmbyi aba baririmbyi mwe mubagenzure mu kanya nibo bari hanze hariya mu kanya nibo bari ku matelefoni mu kanya byaba atari wowe ariko ugenda ugenzura abandi nyuma ndashima imana ku bw'abacuranzi bahanabonye ariko umucuranzi urimo umwuka w'imana uzi umucuranzi uriho umwuka w'imana iyo acuranze hari ibiva mu bantu ariko umucuranzi utariho umwuka w'imana iyo acuranze uba ugira ngo arimo araroga abantu amen dusomere ino jambo nsoze twavuze ku ijambo gushima ejo nababwiye ku ituro gushima ariko gufite ituro ejo si byo nabigishijeho narabwiye gushima ariko gufite ituro mbahereza ubuhamya bw'ituro bwo gushima dutanga amaturo ntago naguhereza umuti narakoresha wowe watanga umuti utarakoreshaho ugomba gutanga umuti wakoreshejeho kugira ngo n'undi nawunywa abone uko azawuhereza abandi imana ishimwe cyane haleluya
abantu banze Pastor Prince na Joshua baranze bashi wanje barabizi eh ndababesha ko mfite umugore mwiza ndabibabesha muri mirimo itatu amen murimo wa mbere ndi umushumba nyoboye itorero kandi neza ndanarikunda umurimo wa kabiri ndi umuhinzi wemewe wemewe eh bitari bya bindi byo kubuzabuza bitari bya bindi byo gucisha hirya hariya ndi umuhinzi wemewe reka nkubwira aka kantu gukora ikintu kimwe ariko kigira umusaruro kangasubiremo gukora ikintu kimwe kikuvune ariko kigira umusaruro haleluya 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 umunyabwenge yaranditse ngo umukene yibwira ko kwirukanka ku mafaranga ariko kubona amafaranga ariko umunyabwenge akora ikintu kizana amafaranga umuntu w'ubwenge ashyiraho akareko ashyiraho umureko muto ariko uzana ibintu biza bigasanga aho ngaho abandi bose bakazaza baza gushaka ibyo ngibyo mu bashumba b'iwacu hari ibintu mbarusha kimwe cya mbere ndasenga icya kabiri ndi umukozi usomere ijambo pastor kugira ngo nababangamira ku minota usome kuva numva gashaka kuvuga kuri iri jambo gato ariko reka turivugeho hari ibintu bitatu nenda kuvugaho nkasoza kuva 2024 igitabo cyo kuva 8:24 8:24 reka dusome igitabo ni bibiri ijambo ry'Imana biravuga ngo umwami arabasubiza ati nzabareka mujye mu butayu gutambirirayo uhoraho imana yanyu ibitambo ariko ntimuzajye kure ngaho nimusabire mana ishimwe cyane haleluya yes fata mugenzi wo mu kiganza mubwire ngo amateka yo kutagera kure turayirukanye mu izina rya Yesu wongera ubimubwire neza utamateka yo kutagera kure turayirukanye mubwire cyane utamateka yo kutagera kure mu muryango w'Imana ongera utamateka yo kutagera kure mu muryango w'Imana mu muryango wanyu amateka yo kutagera kure mu muryango w'Imana amateka yo kutagera kure mu bana banyu amateka yo kutagera kure amateka yo kudakomera nayirukanye mu izina rya Yesu hari amashyi Yesu yabona inyuma aho ngaho twakomera Yesu amashyi intego ya farao intego y'umwanzi ni uku kure kugakora ariko ntugire kure ni uku kure kugahimbaza ni uku kure kukaririmba ariko ntugire kure warangiza kuririmba ukagarukayo ariko uyu munsi ndenda kuvugana nawe niba hari amateka atuma utagera kure warakandagiye mu rusengero waramenyekanisha umwana w'imana warakiriye imbaraga z'umuzuko uhereye umunsi ufata murego wo kugera kure mu izina rye ongera umufate umubwire ngo tugomba kugera kure jye nawe tugomba kugera kure bahoze banganirira ngo Kenya irahenda ngo nago wahagura ngo haratwarira ninde wabikubeshye iyo ni imyuka iguca intege
ariko uhereye uyu munsi vuga ngo ibingibi ngomba kubikora mu izina rya Yesu, ngomba kubikora mu izina rya Yesu. Dukomere Pastor Joshua Mashimeshani mu izina rya Yesu. Kubera iki? Nubakiye Imana nafite inzu yo kuraramo. Nubakira Imana nafite inzu yo kuraramo. None iyo mfite uyu munsi ndabona itakinkwiriye atari iyanjye. Izo ni imbaraga zo kugera kuri. Muri iki giterane cy'uyu mugoroba twara amavuta yo kugera kuri. Turaguhanuriye je n'abakozi b'Imana ngo twara amavuta yo kugera kuri. Twara amavuta yo kugera kure mu izina rya Yesu. Twara amavuta yo kugera kure mu izina rya Yesu. Twara amavuta yo kugera kure mu izina rya Yesu. Twara amavuta yo kugera kure mu izina rya Yesu. Hari ibintu bitatu. Ubwo ndimo ndenda ngo dusenge. Hari ibintu bitatu nenda kuvugaho bituma umuntu atagera kuri. Twagere dukomere Imana amashyi. Hinduka umuhanuzi kuri mugenzi wawe. Mubwire ngo ndaguhanuriye uyu mugoroba. Ugomba kugera kuri. Mubwire ngo akanwa kanjye karabivuze. Ugomba kugera kure mu izina rya Yesu. Ongera ubire muvuge ngo akanwa kanjye karabivuze. Ugomba kugera kure mu izina rya Yesu. Akanwa kanjye karabivuze. Ugomba kugera kure mu izina rya Yesu. Tugomba kugera kure. Tugomba kugera kure pastor. Reka mbabwire. Niba hari ibibazo ababyeyi bacu bagize. Mana ishimwe cyane. Nitwa Mugabo. Je nitwa Mugabo. Ikintu kimvuna cyane. Mvunwa n'izina banyise. Kuri hananira kugira ngo nzarigeze kucyo bari nyitiye. Wowe uravunwa n'iki? Barasa mugenzi wawe ngo uravunwa n'iki muri iminsi? Ikikuvuna uhimbaza n'iki? Ikikuvuna usirimba n'iki? Ikikuvuna uririmba n'iki? Ikikuvuna usenga n'iki? Ikikuvuna haleluya! Twebwe twa nakoresheje amafaranga menshi kuva iwacu. Simisanga itatu yarataye umugore naba afite abana barindwi afite abana barindwi n'umugore mfite abana batatu n'umugore n'indi miryango noro y'iwanje iwanje mfite abakecuru noroye mfite abasore noroye buri munsi ndakorera abana b'abasore ubukwe n'ejo bundi hari umwana nzakorera ubukwe Ejo bundi mu kwa gatanu Pastor Joshua aramuzi. Ejo bundi mu kwa gatanu Pastor Joshua aramuzi. Naramusabiye ndamukwera uyu munsi nimo ndakora ubukwe. Mu kwa gatanu ejo bundi. Abazabikunda muzabutahe nangwa mu ntwere. Imana iguhereza umugisha. Musanwerere. Musanwerere rwose. Rega Bibiliya iravuga ngo ufashije umukene abagurije Imana. Tugabanya induru tugabanya gasaku tugabanya kari tugabanya ibindi tujye ku ntego y'icyatuzanye niba mutuye muri Kenya mwe kuba nk'abakenya mwe kugenda nk'abakenya hirya aho hari umuntu wumva runi rimi rwanjye atari mwe nimwe gusa gira mugenzi ngo wikwishinga abandi bafite aho bicaye wowe uraho ngaho Huh?
urajya mu hotel ukarya nkaho wahinze urajya muri restaurant ukarya nkaho wahinze 30 hurya uri wabana nabwiye umugore wanje umugore wanje akomoka mu miryango y'ubita abenegitore abenegitore ni imiryango itunze cyane n'abantu bakomeye mu gihugu cyo hakurya hari n'abantu bakomeye cyane ariko umunsi umwe naramubwiye ngo niko dukomezemo twambara turya neza turara mu nzu y'abandi twishimire kurya neza twishimire kwambara neza twishimire kubaho neza turara mu nzu y'abandi nambwa ngo uhereye umunsi ugiye kurya gake nanjye ndye gake duhindura amateka basa mugezo ngo uravunikira iki urahimbariza iki uraterera induru iki ni ikihe kintu uhagazeho ni ikihe kintu ushingiyeho ni ikihe kintu uvuga ngo iki ndagishaka ni ikihe kintu uvuga ngo iki ndagikandagiraho ni ikihe kintu uvuga ngo iki nicyo cyanzanye ni ikihe kintu urabona abagenda nawe ukagenda aya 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 hirya aho ngaho hari icyo wumva hari icyo wumva inyuma aho ngaho fata mubaza mugenzi wawe ngo ufashe umwanzuro ki wo kutajya kure nangwa wo kujya kure ufashe umwanzuro ki wo kujya hehe vuga ngo ndagerayo mu izina rya Yesu ngomba kujyayo mu izina rya Yesu haleluya nahoze mwira pastor nahoze nganira pastor prince nawe mbwa ngo ariko ndicara nkumva imodoka ubona itankwiriye birambereye nambwa ngo ndica ejo bundi nabibwiraga biwanye hewe ko numva imodoka mu matwi yanjye ko numva nenda kugura imodoka imana irinde kwicisha he jyewe nyine umwana nanze ikigendesho cyo bita igare hari uzi igare riragapfa ikintu ugera ku musozi kikakubwira ngo mvaho unsunike kikakubwira ngo mvaho unsunike byarananuka nakikorera na pastor prince ntabwo yayitwaye ntabwo ayizi ukanariheka ntabwo ngo sinzakugura sinzakugura natangiye kwiga kugura ibintu ngura moto nyine umwana muto cyane abugingo n'ubu icyo narabona n'imodoka ariko ibindi abantu bagenda aho nanjye narabiguze kandi nanjye ndimo ndayumva mu matwi yawe ongera umbarize uwo ngo wowe urumva iki pasta urumva iki muri iyi minsi haleluya urumva iki muri iyi minsi muri iyi minsi urumva iki urumva iki muri iyi minsi ayi mira mugenzi wanjye iminsi mirapfuye uyu munsi abadayimoni barahiye kuri uyu mugoroba tuda barahiye ni ukuri barahiye akazu ka satani karahiye ikindi cya kabiri nenda kukwigisha kuri aka kantu umva umva aka kantu iga gutanga ituro uko bishoboka kose vanaho ubutindi vanaho ubugugu vanaho ubutamenya iga gutanga ituro amateka yawe urayahindura iga gutanga ibintu byose bizahinduka
nigeze gutanga ituro narabuze inka zo gukwa uwo ni umutwaro naguhaye ni ibihumbi icumi by'iwacu mu rusengero nk'aha bamereza inka eshatu mboneraho gutangira gukwa iri iwacu barazikwa icumi na miliyoni hafi munani ntago bakutwa kandi namwe ndabizi murazikwa Tonyera dukubitira imana amashyi menshi cyane mu izina ryose. Hallelujah. Ikintu cya mbere gituma umuntu atagera kure. Icyaha. Mbwira mugenzi wawe ngo icyaha. Iki? Iki? Nahoze mbwira Prince. Namubwira ngo abafite ababyeyi banyu muzabashimire. Babubakiye ibintu byiza. Aba bana baririmba gutya iyi miryango iramye imana gutya ni ibikomoka mu babyeyi banyu muzabashimira abakibafite icya gitumuta umugabo gitumuta agera kuri kirakwica kikakubuza kugira irenge nk'abana mwe mwirinda icya ibisigaye muzagera Imana ishaka ko mugera wikwicika hirya hari wikwicika inyuma hari hagarara kuki Imana yavuganye nawe ikindi cya kabiri ugire vision ukiri yerekwa buri mwaka mfite ibintu planninga gukora mu mwaka nabonye imana ishyigikira buri munsi kubera ibyo na planize gukora amen pastor reka soze icya kabiri gituma umuntu atagera kure ubukene mbwira mugenzi ngo ubukene butuma igisuzuguro kibi wawe vuga ngo pu ubukene ndabuvumye ubukene iba utarakuryaho ushima imana uri kure ubukene ubukene butuma batakwita umubyeyi wabo urakanyagwa canda bwanga uzi ukuntu mbwanga ndabwanga niba hari ikintu nanga nawe niba uri inshuti yanjye wanga ubukene urakanyagwa shwe ntabwo nashobora imana ikomezemo kubundinda ubukene icya gatatu indwara indwara fata ku mutwe uvuge ngo mana ndinda kurwara ndinda indwara imana ikurinde indwara turi muri iki giterane ikurinde kurwaza ikurinde n'ibyago uhereye umunsi imana iguhuze n'umugisha wawe iguhuze n'ubuntu bwawe iguhuze n'imbabazi zayo iguhuze n'ubuntu bwayo ikugeze aho imana ishaka ugere ku butsinzi bwawe imana ibahereze umugisha
wirukana ubukene baguheze mikoro ariko pasi ubwange twese tugumuke buriya ubutumwa nibw'abantu bananiwe kubwiwe kandi ubu uzotuma n'ubukristo bunanira abantu buriya cyaha ubukene nabwiye abantu bushize ndababwira ngo bakera impamvu bageraga kure bagiraga ibintu bitatu bizeraga imana bagatinya icyaha bagaca bugufi bagatanga isaro no mu ntumwa za yesu ngo nta muntu wari ugira ifaranga gusumba undi ngo abakire muri bo ngo bagurishaga ibyabo ngo bakagabanira hagati bakavuga ngo pasiteri ntizijyayo niba ufite inka nyinshi agira n'amagorofa nimuyagurishe yose agabane na beya banganye agabane na kanta twese tube kuri standadi twongere tuzamure ubukene buzabutuma umuntu ahemuka ubukene murabuze bigeze ku bantu mu nkambi umwana atera akabumba mama atetse ibishyimbo mu ihema indani abana bakinigisha na hanze akubita itire akabumba kamena ibishyimbo biri mu nzu turaburara ayikubukene buragatsindwa kasi ishitingi wakazi ukoraho urya gukoraho ukoze kuri konteri ikaba ishanyuka ukozeho mureke mabwire habe n'iyi mirimo y'imana tuba dukora ntabwo izakomera turi abakene ntibishoboka iza mbwira hari ikintu duterana na kanta hari ikintu pasiteri yavuze iza mbibwira n'abacu jewe sinotanga amafaranga mu ikanisa mu waje atarimo sinogaburira urugo rwo hirya mu waje batariye ntibishoboka tubikunda sinobwira pasiteri ngo nkugurire ikote umugore waje atambaye esiperi muzomubaze ndutira arahiri ngomba gukora ibishoboka byose icyo ntanze mu itorero ngomba guhakikisha ko iwanje hari foru tanga ubu kirisito buhera neza indani mu nzu nimuzamura amaboko umuntu wese wanga ubukene nahaguruke dutere arahiri tubwirukane tubwirukane bugendiriye kwa ba nyirabwo mumbaraga sima buje kwa ba nyirabwo ukunda ubukene haguruka nimba wanze ubukene umuntu wese ukunda ubukene yicare ko ari we ukunda ko imana yomuha ubushobozi vumuriro ariko utubwiye ijambo pasiteri ariko kweri ibintu uvuze kweri ngomba kukubibamo ngomba kukubiba mu ituro muriteguye dutere haleluya nimuzamure turebe amaboko uzamure ubukene buzabutuma wita murumuna wawe ngo grand frere kubera amafaranga afite kubera ifaranga afite kandi ari kimwe ari cy'inzoga cya haleluya kidafite yesu igihungu cy'igisinzi kubera ko afite kadi ya ATM yo kuretira akakumanipira akazamera nk'ikarita akazayubura iyo ashaka agatawaza kopa akubura cyose kubera ifaranga bategura ubukwe bwa famiye ntibaguhamagare bagahamagara murumuna wawe ngo niwe ufite ijambo bakazavuga ngo abanze avuge ngo mbere yawe tuzamura amaboko twirukane ubukene
kandi bimwe muri principe yo kwirukana ubukene nuko mutanga bike mufite izambwira ari umungu watubesha ubushize kayori turi mu gitaramo yamavuga ngo dutereze haleluya ngo abasore basubaze bagira ifaranga ndamubwira ngo zitere nibarangiza baje gushaka ifaranga baje mu mirimo nimusenga cyane ntimushaka ifaranga muzoza mwerekwa n'igihushutse ariko mukene nimusenge muje muri kinyozi nimusenge muzane protect nimusenge mushinga amabotike ahantu watoya akadege gato Yesu azagatura mu cyane haleluya ikande ifaranga afite reke pas ariko itumuka wera yanganirije ibi ni ibihumbi bitanu by'amanyakenya kubibyemo kubera ikintu uvuze pasiteri urasa ngaho umpaye kongo kuko ubwenge umpaye mbwiye imana ndamubwira ngo ejo hashize nibwo nazambwira ndutira ndamubwira ngo ngiye kugura imodoka haka kaja gari nakiki ngaho nagenda moto ndimona ku ishati ifite amatashe ishati yari yera ishati zanje zazi jata ikirini ishati zanje ndu umugabo kandi umusirimu ariko nuriye moto ng'umuhungu ufite imodoka w'umunyakenya kera nshaye icondo ariko tuba tubishayira na twembi nacaga naje nyicisha ibintu byose biva mukuremeka nimufatane ibiganza kanta natwature ijambo adusengere ubwire mugenzi wawe ngo mana icyo nifuza gikorere mugenzi wanje mana hambura ibihambiriye mu izina rya Yesu mu bwoko bwawe izina rya Yesu ntirigendagenda mu nzira za gasabo zirarengana izina rya Yesu ni izina rya Yesu Kristo izina rya Yesu ni izina buri wese izina ribiboshwe mbaraga z'imana zikomeye mbaraga z'imana zifite ubutware mbaraga z'imana zifite ubutware izina rya Yesu izina rya Yesu kingura imiryango mu izina rya Yesu hambura ibihambiriye mbaraga z'aho izina ryageze mu mbaraga z'imana gire neza abana bantu ma izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen amen reka tanga za haleluya Hallelujah. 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 Madam, we see